Intangiriro igice cya 16. Hagari na Ishimayeli. Sarayi muka Aburamu nta mwana yari yaramubyariye. Sarayi yari afite umuja w'umunyamisirikazi witwaga Hagari. Nuko Sarayi abwira Aburamu ati, dore Uhoraho yanyimye imbyara, none genda uryamane n'umuja wanjye ahari yaducikura. Aburamu yemera inama Sarayi amugiriye, maze umugore we Sarayi azana umuja we Hagari w'umunyamisirikazi amushyingira umugabo we Aburamu. Ibyo byabaye hashize imyaka 10 Aburamu atuye mu gihugu cya Kanani. Aburamu aryamana na Hagari amutera inda. Hagari abonye ko atwite asuzugura nyirabuja. Sarayi abwira Aburamu ati, izi ngorane ni wowe uzinteye, ni wowe watumye ngushyingira umuja wanjye, none aho aboneye ko atwite asiga ansuzugura. Uhoraho niyo wadukiranura. Aburamu aramusubiza ati, umuja n'uwawe mugenza uko ushaka. Nuko Sarayi ajujubya Hagari ku buryo yamuhunze. Ariko umumarayika w'Uhoraho asanga Hagari mu butayu hafi y'iriba riri ku nzira inyura mu butayu bwa Shuru. Aramubaza ati, Hagari muja wa Sarayi we, uravaho ukajya he? Aramusubiza ati, ndahunga mabuja Sarayi. Umumarayika w'Uhoraho aramubwira ati, subira kwa nyokobuja maze wihanganire ibyo akugirira. Abazagukomokaho nzabagira benshi cyane ku buryo batazabarika. Iyo nda utwite izavukamo umuhungu, uzamwita Ishimayeli, kuko Uhoraho yumvise uko nyokobuja yakujujubije. Uwo muhungu azamera nk'indogobe y'ishyamba, azarwanya abantu bose kandi nabo bazamurwanya. Azatura yitaruye bene se bose. Nuko Hagari atangarira Uhoraho bavuganye, avuga ati, burya uri Imana iboneka. Niko kwibwira atese koko nabonye Imana none ndacyariho. Niyo mpamvu iryo riba ryitwa iriba rya nyir'ubuzima undeba, riri hagati ya Kadeshi na Beredi. Hagari abyarira Aburamu umuhungu, Aburamu amwita Ishimayeli. Icyo gihe Aburamu yari amaze imyaka 86 avutse.